Niho nkengera nkishima kuko. Kare tabe. Uzi kuva i Nyagatare n'amaguru Reka. kugera hano mu cyaro. Byagenze bite se mwa? Akazi najya kugenda bose mbe yanze kumva. Ambaye none se ubu ngubu nanjye kare ko twageze twahuriye mu kibazo tuza kutangira. Nawe yanze guhemba. Nagiye kubwira ko ubugari bavuga ati mwana niba nta cyemezo ufite ufite ko yagushyize mu kozi ati nta kintu wazi utubwira. None njyewe uzi ukuntu bambwiye ma uzi ikirasha bambonye ngo mutumire twaye nari nigura inoti ya kibiri ngo ndi ikirara nizagura. Akazi kaba hariya mwana, akazi karangiye nahebye. None se ubu ngubu tubigenze gute? Amezi 3 mwana. Yose. Wagira ngo ni ibintu byoroshye, amezi 3. Ntabwo nabyemera. Ubu ngubu reka nkubwire hariya kare mu karere mba ngo uzahita guki muri ku Kabushumba igihugu. Ndahumva. Kariya karere rero ngo niko gatabuye uzareke kujya. Ariko Yesu ukomeje njyewe sinabura ahubwo nzajya aho nzaza uzi kugira ngo njyewe nzagange gukora mu mujyi siga inshuti zanjye zirangiye ngenda mvuga ati ngo sha ngo teganye njya gukora ariko nzazana igare ndagenda nkora amezi 3 kugira ngo nzagure iryo gare ariko mwana we n'ibihumbi bingahe bashobora mwana ngo ngende kure. Gihore bro, none njyewe uzi ukuntu byari byaje nabemereye ikibanza ko nzajya abantu ku munsi mukuru ariko muri ino minsi mikuru yose ugenda ugenda. Njye ntabwo napanga ngo njye hariya mu kigo inshuti zawe zirakubona zikaguseka abantu bakoranye bose barakubona bakaguseka. Nanjye navuye mu ishuri kandi nari ntangiye kubona njya muri ibyo ngibyo nzibona ibyo bizanjye uzi ubu ngubu tubigezeho. Twabigenza nta kundi kujya gushaka akandi kazi hari ahantu ngiye kuhava i Nyagatare nishaka njye gukora mu cyatsi. Hano. Nta fegi ufite se ngo ujye gukora mu gucuruza inyubako? Hafi nanjye imbiriti yashiranye ntabwo nahise hafi nanjye. Uzi twabona ahantu bacuruza nta hantu uzacuruza. Kare se nawe kano gace reka ngende kese kuko nkawe wibayemo nta kuntu wabimbwira. Hari niba hari ahantu wabaseka waba ugicuruza. Ese sebu ese ukwavura cyangwa? Aje nawe ukiri. Twakiranye umupira se ukwavu yeye ariko arazimashima nabi bibaho. Ariko nyine amaze gusaza ntabwo nyine cyane. Snack on the beat. Uriko baratangira si ubu ngubu kanuka cya kintu ndakizengera kwa veterineri buri kintu cy'ingurube ariko si reka magere nicyo cyo no mu Rwanda. Ubu hano habuze na bori hanyura ngo turebe ukuntu twayigutuza mu Yawe wirambirwa mwana boro mu kanya. Hano se hajya haca abantu urabona mu muhanda nyabagendwa. Ku munsi w'isoko isoko rararema nyine barahaca. Kare. Barahaca kandi nyine isoko riba ryaremye. Dore kino gifite umuhanda. Ngo sha. Oye. Komanya. We kaka zote kijinga. Oh, huyu mnavona kwa. Hey, shahudi tijayo. Utamu. Oya napfuka hasi. No suru mwajyayo ndi mwajyayo. Eh, sara- no gushaka. Sana ifegi hano. Ahita ageze nabi yewe umukristo ibyo ntabwo. Ataficha we. Sana uwo sana ifegi cyangwa. Akuma ndo mu cyane. Hasi. Sara ifege. Abaye amafaranga. Sara ifege. Sana ifegi. Sana ifege. Anga ifege se buriya. Ekrega turabi. Amafaranga yanjye. Akari kuduha iki gikarita zijyana wagikateze rwacyashaka amahane kandi izo turazijyana izo turazijyana ubundi wigi Uzimutwara. birebwa. What do we have this? Haguruka ibintu baba babitse. Yewe. Akazi ka Hariya mu isoko nyine ari ngombwa. Wari uvuye guhaha iki? Avuye guhaha. Bijyanye n'undi muzabona iki? Ikosora. Bariya ntabwo nzongera. Jyana hano. Ko Babara ntabwo nzongera. Ikosha bankubita ubu. N'undi munsi najya ruka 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 ruka.